Hi guys, mumeze mute, mumeze mute? So reka mbabwire ngo kabisa ni wa muterumo wanyu wihanganye Jean Paul, cyangwa se mwite UJ number one official. Yes, aho ngaho kuri YouTube channel yanjye, kanda subscribe, share, like and comment, ubundi dukomeze twibanire umunsi ku wundi, ngenda nkugezaho amakuru y'abasitari agiye atandukanye. So inshuti zanjye rero, reka mbabwire ngo uyu munsi turi kumwe n'umusore witwa Yvan Muzika. Yvan Muzika kabisa yamaze gukubita hanze indirimbo imeze neza cyane, indirimbo navuga ngo ewana iraryoshye, ifite amashusho arimo nyine umukuru w'igihugu, nka ya yindi aherutse gushyira hanze, Intare Batinya. So inshuti zanjye rero, reka nkubwire ngo ni indirimbo nziza cyane. Genda unyarukire kuri YouTube channel yiwe uyirebe, yitwa Ihora Ihagaze, niko title yayo nyine, niko indirimbo yitwa. So njyewe nayo nagize ngo ni Ihora Ihagaze nyine, nagize ngo ni ishovari cyangwa se rufuna bataka. Ariko kabisa ni indirimbo nziza imeze neza, so ubona ko iri mu kazi. So guys, reka nkubwire ngo nyarukiraho ugende ukande subscribe.